Ese ni inzu y'urupfu mu ibanga? Muri Kigali rwagati mu nyubako yitwa MAKUZA Peace Plaza hakomeje kuba ibintu biteye ubwoba, ariko bitavugwa cyane. Inyubako nziza y'igorofa 18 iri hagati mu mujyi wa Kigali, ariko yagiye ihindura icyanzu cy'umubabaro, urupfu n'agahinda gakabije. Aha niho kuri tariki 4 z'ukwa gatandatu 2025 umusore w'imyaka 20 aherutse kwiyahurira nyuma yo gusiga ibaruwa ubwira ababyeyi be ko batigeze bamwitaho. Nanone kandi muri 2019 umukobwa yasimbutse iri gorofa aturutse hejuru mu igorofa rya 4. Nawe yanditse ibaruwa yerekana ko yishwe n'agahinda k'urukundo. Abantu benshi bibaza niba inyubako yaba irimo imyuka mibi, abandi bavuga ko ari ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe. Ariko se kandi wakwibaza iyi nyubako impamvu iyi nyubako kunze guhitwamo nk'ahantu ho kwiyahurira, kuko abantu benshi bakunda kuhagwa mu buryo buhamye. Ese ukuri kwabyo ni ibihe? Guhaye ikaze. MAKUZA Peace Plaza, inyubako y'igorofa 18 iri mu mujyi wa Kigali hagati, yuzuye nk'ikimenyetso cy'iterambere ry'u Rwanda, ibirimo amaduka, ibiro bikomeye, inzu z'ubucuruzi, yubatse neza, y'umucyo kandi itekanye. Ariko kandi ku rundi ruhande izina ryayo risigaye rihuza n'urupfu. Benshi bayita inyubako y'urupfu mu ibanga. Abantu benshi bakunda kwibaza kuri iyi nyubako. Reka dutangire ku nkuru y'umusore w'imyaka 20 uherutse kuyihiyahurira. Uyu musore witwa Ishimwe Thierry uri mu kigero cy'imyaka 20 y'amavuko yasimbutse mu igorofa rya 13 murizwi nko kwa MAKUZA, agwa mu muhanda ahita yitaba Imana. Bikaba bivugwa ko kandi yiyahuye kubera umukobwa bakundanaga bamuhemukiye. Ariko kandi ntabwo ariko ibingibi biravugwa, ariko kandi ntabwo ariko byari bimeze, kuko n'ubundi ngo yasize ibaruwa avuga aya magambo. Ubwo umusore ajyaga kwitaba Imana yasize urwandiko rugira uti warambiwe ubuzima arimo, asaba imbabazi abo yahemukiye, ashimira abamubaye hafi, agaya ababyeyi be batamwitayeho, ndetse anabasaba ko bakwita kuri murumuna we. Aya ni amagambo uyu musore yasize avuze. Uyu nguyu akaba ari umusore waheruka kwitaba Imana. Ariko nanone ngo mu 2019 umukobwa wacitse ku icumu rya Jenoside nanone ngo yiyahuye asimbutse kuri iri gorofa. Umukobwa witwa Sikora Hatangimana wari ufite imyaka 25 y'amavuko yashizemo imyuka nyuma yo gusimbuka agwa hasi aturutse mu igorofa rya 4 mu nyubako ya MAKUZA Peace Plaza herereye mu mujyi wa Kigali. Ahita ajyanwa kwa muganga, ariko ntiyabasha kubaho. Gusa kandi ngo hari urupapuro rwabonetse bivuga ko ari urwo yasize yanditse asobanura impamvu imuteye kwiyahura. Wa mbere ashyira mu majwi n'uwitwa Kubwimana ushobora kuba yari inshuti ye. Ariko kandi uyu Kubwimana ngo ikaba yaramutengushye, amubeshya urukundo ndetse akamurisha n'umutima. Avuga ko kandi ngo hari undi nyirasenge yagombaga kumubera nk'umubyeyi, ariko we akaba ngo tarigeze amwitaho nk'uko bikwiye. Urumva bose bahuriye ku kintu cyo kutitabwaho. Gusa kandi akagaragaza ko n'ubuzima bwakomeje kumugora. Aba ni abantu babiri bamanukiye kuri iriya etaje yo kwa MAKUZA. Wakwibaza ngo ese ni iyihe mpamvu ituma abantu bahitamo kwa MAKUZA kujya kuhiyahurira? Ko se kandi ku cyo abantu bahitamo iyi nyubako? Ese ahari uswasanga ari uko ari inyubako ndende, cyangwa se ni uko bumva ko abantu benshi bahiyahuriye bahita bapfa akaba ariyo mpamvu bahahitamo, cyangwa se nuko ari agace k'ibanga hejuru? Kwese wakwibaza ahangaha kwa MAKUZA Peace Plaza iba ahantu hakuru abihebye. Ariko nanone abantu bavuga ko hashaka kuba harimo imyuka mibi. Ese harimo imyuka mibi koko? Hari abavuga ko inyubako yaba arimo imyuka mibi, ko yaba yubatswe ahantu habayeho ibintu bidasanzwe. Hari n'abavuga ko ibi byose biba bituruka ku mivumo y'abantu bapfiriye aho ngaho batakiriwe neza. Ariko se nibyo koko? Koko se ni imyuka mibi cyangwa ni ibibazo byo mu mutwe, ubwigunge n'agahinda gakabije abo bantu baba bafite? Ariko kandi ntitwakwemeza ko hari imyuka mibi, ahubwo tugomba guhungukira abantu bafasha abababaye.
ukagenda ukiyegereza bamwe muri bo ukareba bitewe n'uburyo bari kwitwara, byanga bikunda uhita umenya icyo umuntu atekereza bitewe n'uburyo umubona. Wabona atangiye kwegera inyubako ukamwegera. Kwiyahura ni ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe, ntabwo ari ubushake bwo gutera abandi ubwoba. Ibi kandi bivuze ko atari ikibazo cy'inyubako, ahubwo ni abantu bayijyaho bafite ibikomere mu buzima. Ariko kandi kuri iyi nyubako hakunda kuvugwa ibihuha. Hari abavuga ko iyo ugeze kuri MAKUZA Peace Plaza uhita wumva ushaka gupfa. Ibi si byo. Ukuri ni uko MAKUZA Peace Plaza ari inyubako nk'izindi, ariko bashavujwe bahitamo kubera uburebure bwayo n'icyiciro cy'ijisho ry'abantu. Ariko kandi inama nakugira ni ngombwa kugira ngo ujye uganira n'ubuzima bwawe bwo mu mutwe. Ni ngombwa kandi kureba niba ufite icyo kibazo, ukareba umuntu akakuganiriza, ukareba abajyanama kugira ngo bakikuganirizeho bashaka uko bakukansuringa. Kandi si byiza guceceka iyo ubabaye. Niba wumva uri mu mwijima w'amarangamutima, niba wumva ubuzima ntacyo bukumariye, menya ko abantu bagukunda. Iyo ufashe umwanzuro nk'uwo, usiga igikomere gikomeye ku mwanzuro wawe, cyangwa se ku muryango wawe, inshuti zawe, cyangwa se n'abatarigeze bakubwira ngo ndagukunda. Ubuzima bwawe bufite agaciro. Hari umurongo ushobora guhamagara 116 Youth Help, cyangwa se ushaka umuntu w'umujyanama. Ejo ni umunsi mushya, haracyari icyizere. Kandi mwibutsa gukanda subscribe niba utarayikora kugira ngo ujye unajyaga n'ibiganiro byacu byinshi kandi byiza. Mukomeze mugire ibihe byiza.